Precision TV nkomeza kubasuhuza aho muri hose mbifuriza kugira amahoro y'Imana mbifuriza kugubwa neza mwenge mwese mudukurikira haba mu Rwanda haba hanze yarwo diaspora n'ahandi hose ni Precision TV nko maze kubimenyera tubakorera inkuru zigiye zitandukanye haba inkuru za politiki haba inkuru z'imyidagaduro ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye uyu munsi rero tugiye gukora icyo bita tugiye gukora ku bintu byose byaranze icyumwe havuzwe amakuru adasanzwe havuze amakuru y'imyidagaduro ndetse hagiye hagarukwa ku bintu byinshi cyane bigiye bitandukanye aho hari abakobwa baherutse kugaragaza women empowerment bagaragaza ko bafite ubushobozi ndetse kandi bakoze itsinda akaba ari naryo bise Kigali Boss Babes abakobwa hakaba bagiye batandukanye hakaba higanjemo Alia Cool uherutse gukora amarushanwa ya sinema hakaba harimo n'abandi bakobwa bagiye batandukanye ariko bakaba bavuga ko ari abakobwa navuga ngo bashaka kuba bafite ubushobozi bwe butandukanye turavuga ku nkuru ya Bruce Melody waruri mu gihugu cya Tanzania ubwo yakiraga inkuru y'akababaro ivuga ko nyirakuru yitabye Imana nanone kandi General Muhozi akaba ari mu gihugu cy'u Rwanda ibyo ngibyo nta makuru ari kuvugwa hano mu Rwanda ikigari cyane cyane aho turi kumwe na Orfe n'umunyamakuru muzi mumenyereye cyane muri kubona kuri kamera zanyu Mwakiri mu myidagaduro mbabwira gukora subscribe share ndetse na like dukomeze hamwe na Orfe mwiriwe neza bite wangu umeze neza fresh sana amakuru iminsi ah amakuru ni meza cyane wowe nanjye ni fresh ukomeye umeze bite sha urebye ndashima imana n'abantu bakeya ni fresh sana nari bigabise weekend gute yo weekend ibana yari pirawo Wairiye wiki. Eh opira senya mirambo mwana wanje. Niyo narindi kabisa. Ako siko nabuze umuntu umwe wanambye ati byibuze gera hano. Eh? Oya bazambyere zakwerekana ibiri. Ari ku cyonzi cyo ebana. Operation opira uli. Utaha nzagukoreho. Ahubwo rirezi kuvo none uyu izaba ari atari. Tuzaturi ariko za aya ni imaka. Eh tuzacomoka imaka gutya. Tatwinjira muri ya nanone rero ngira ngo nakomeje kubikomozaho cyane ngira ngo tuganire uyu munsi ku bintu birimo biragenda bivugwa mu mujyi wa Kigali ibintu bikomeje kugorana oya oya ibintu biri hano hanze rero bya ibintu byaracitse cyane bitarabaho ariko abantu nyine bashyiwa mu mitwe tukareba tukagira gute ariko ibyari byo byose nyine bigomba kubaho iyo umuntu ndatwika ashobora kuba ari hasi kabisa ndatwika eh ariko nose ko ari byo bintu ari kibazo nuko bizarangira n'abantu bitwitse icyo kibazo arasika shaka urasika gutyo urafyinata ibintu bihano hanze muri weekend ujya kubona ukabona ubu bari bwose birimo abakobwa bikimero dore ko ariko babivuga ahubwo nabonye video y'umu mama umwe arimo kubwiriza ariko afite umuntu uri kumusemurira mu cyongereza akabonye kare kandi se iriya mukobwa yitwa Sore ngo yitwa Sore twasore uriya mukobwa oya oya ariko se yari rusengero rw'unurwa he kiriya cyongereza none uki you know so yo what are my people ariko sore ya nari kabiza tuzamushaka kuri mukobwa se akantu kambabaje nuriya muhungu bakojeje se bakamujya ngo ajye kwicara ariko rere ndi abarokore nabyo aha ibintu biba birimo Yesu tuburiya ni hanzi rose wagira kuti ibintu birimo bintu bya ari umuntu wigeze kuvuga ati niki kiza kigutera muzungu ariko ndaje gusenga ku cyumweru Orfe umva muri ishano kuri Imana reka ngubyize ukuri kujya gusenga ebana nagiye kuri Noheli ariko nagiye iwa iyi Noheli neje ubunzi hari abantu bangiye hano hirya gusengerayo ntabwo barahamagara abantu bakizwa se ngo uhite wumvugiza ubwoba wapi rikerikerikerike twe twakishijwe kera muri za 58 mwana wanjye Asa cyate vaga irega rwe bazimo kubyo ariko tubamo kubyibuka uzi ikintu uzufina tatatu gutyo ubone ibintu gutya abiko bituma hari giye bamagara abantu bakizwa ukumva ubwo bukavuga none wo turashize none karabaye none ebiri bari yari rero bari abari abanyabyaha byatari buri muntu ujya gukizwa afite ubwoba eh afite ibyo abari umunyabyaha ko uri aha hantu mu cyabana abantu bakutse bari kumva ko nta kibazo yewe giye bana yaranyakirireka ibaza imana ije none aho najya se kwisinda ry'ibana najya mu ijuru rega utere inkuru buriye uramutse nari giye mu ijuru kambura uzamye ko iryo giye batari iryo umuntu wavuze ngo mu ijuru tuzasanga y'abantu tare tuzi ko bajyayo
makuru n'abantu kare tuzi ko bagezeho mbere. Okay. Tugasanga nka bayeri yango nta bariyo bagiye niba baragarukiye kuri Mars. Ni sine Netflix iriyo. Yari skamu ya tari na mundi yari yarago yo. All right. Yaragiye na maguru. Yari yaragiye. Ika ugira yagiye rutagiye. Okay, let's go back. Gira ngo ari ariza mu buri. Yeah. Eh. Izo kumva mu vuga mu abakobwa bari trend cyane. Bayizi bari bakugana nabiza. Ni biza kabisa ikindi cyakabiri nabonye nabakobwa biteje imbere kandi mu buryo bwabo kandi bigaragara ko mu byukuri bafite byinshi barimo kugenda berekana kandi bashaka kugirana bagera which is good ni ibintu byiza cyane nabanze bakobwa ngira ngo wenda bababera urugero iyo bitekereje neza none se bera kobwa rero bakomeje kutavugaho rumwe na benshi bamwe bakavuga bati akanagati ko kama kira ngo nagatsiko kama bandi reka mbivuko babivuze abandi bati ibi ngibi no kugaragaza uruhare rw'umugore mu iterambere z'igihugu iyo urabona nyine umukobwa abakobwa bagomba kwiteza imbere ariko ntago birikanye uburyo umuntu agomba kwitezamo imbere uburyo runaka ngira ngo ari nabandi ahubwo banateye n'imbere ko tudakunda kubabona mu itangazamakuru cyangwa ku ma social media ariko abandi barahari nabo mu ibanga rikomeye cyane ofe abakobwa biteje imbere muri iki gihugu tuzi akenshi umuntu abazi ibintu ubwo buryo bateye imbere ahantu bajya bituruka kaba ni nk'ibintu umuntu yana justifya akanavuga ati uriya mukobwa urugero bikaba ari nk'ibintu by'iwabo byo muri famiye cyangwa se bikaba ari nk'ibintu yaharaniye yakoreye akavuga ati yigeze gukora ahangaha ni umushoramari ukomeye byagenze gutya aba bakobwa bo urabavuga hehe yeye abakobwa bo ari gime umuryango ndashaka kubigiramo uruhare byo ntacyo bitwaye kimwe n'uko nanone wahombera umuryango nanone niyo baba bafite ubwo butunzi bungana gute bikarangira tukanza akanyenyeri ariko aina ari uburyo bwose uko ntekereza uburyo bwose wabonamo amafaranga cyangwa se ukiteza imbere ku reka mbivuge gutya ari igihe babati burano arimo buraya arimo abakobwa bagenda kwicuruza bakagira gute ariko mu gikora babivuga nabo ntago baba ari kumwe nabo baraga ari uburyo bwo kubadefendamo ariko hari amafaranga utabasha kujustify hari amafaranga utajustify hari ahantu nagusanga ofe nko mu ruzu urumva nkavuga ni umuhungu to uyu muhungu hari ukuntu bimeze wowe ndashaka ko ndagurisha ikibanza kandi se cyavami inzu iri kwirebere isa kuriya cyo na ritari ufite wangu hari n'abahungu rega bafite ntago bishoboka Orfe ntago birabaho mu jeune se muri vision city yariya ntago birabaho ku mu jeune urimo mu myaka 328 gutyo kuzamuka yaba afite inzu kwirebero atari yo yahawe no muryango aya mafaranga bayavuye uhora yakoreje okay mu Rwanda ndavuga mu Rwanda ye barari mu munyarwanda umwe nzi uba muri vision city ufite uba waguze inzu muri vision city sigeze kumubona ku macano ndashaka kumenya ibyo bintu kuri byaragenze bininzira nyinshi zigeze zitandukanye sohatse wenda ashobora kuba bari yaratangira kwifuta ari inka bikarangira afite za bushiri cyangwa ifite ingoko bikarangira afite amagi akiteza imbere kuri Kigali boss babes abakobwa nyango turabazi abenshi muri bo Mhongo baje baga cyane kumbwa nkora nyambaga harimo nka Alia Cool Alia Cool tumuzi cyane muri sinema tubyaga se kuri yo sinema ariyo iva muri amafaranga asangana kuri sinema yo mu Rwanda se cyangwa yo muri sinema nyarwanda ni yakina sinema nyarwanda se ibaho buri sinema nyarwanda ngira ngo reka tuzivuge gutyo iyo ariko bayiza ari ni modoka bari yagomba kutwara ariko sinzi nimba ari wowe twaye bayihaye Janet bahafu reka da yego iharya na gari ya Alia Cool ariko irushanwa ni Alia Cool wariteguye yarayibonye se modoka we yarayibonye oya niwe wari ubihagarariye niwe ngo Alia Cool present wakundi bandikaho hejuru ngo Orfe present tahajyaho ngira ngo muri ka ya sinema wenda arimo byinshi wenda sinzi wenda ubutaha tuzakivuga kuri sinema ko nasanze ahubwo nkibure n'abanzi ba abanyamakuru bamwe na bamwe arabantu sinema batawena sinzi mba ko kutayitaho wenda tuzashaka umuntu witaparu azadufasha ku kintu cya sinema ariko sinema ari ikintu cyiza kandi gikeneye support cyane dufite abakteri bakunda kuza mu Rwanda benshi ariko nkaje gusanga ni bake babamenya ariko bya byiza nabo bayihagurukira nkuko bagurukira imiziki n'iki nabyo birafasha kandi harimo impano nyinshi byatari
aba bakobwa bakomeje kutavurwaho rumwe cyane n'abantu ku mbangura nyambaga cyane ko bafite ibintu bye ba criteria bari kugenderaho ba recruiting abantu bajya ngo muri Kigali Boss Babes ntabwo zisanzwe ibaze ngo kuba ufite ingunzu ihenze yawe bwite kuba ufite imodoka zihenze nibura ebyiri kuba ufite cash kuri konti zirenga miliyoni 50 ah rekada nuko byagenze se ufite ama million ari kata ama miliyari miliyari eh bafite ama miliyari ntagara ama miliyodi umva se akantu karenze ngo nukuba witeje gufata private jets business class anytime muri gahunda za Kigali Boss Babes ngo ngwiki ninde hopfuye ninde oya seka direkereka ngo bafite miliyari wa kuba witeje go spending a cash zishoboka zose utitangira itama kuburi independent woman utahe gihe ushakiye kuburi tayari gupopinga bottles nkuzapfeje kuba nibura utunze bikin bags kuzamura kuba brands ciriritse nka Louis Vuitton na Fendi utabikozwa kuba ufite passport iyo rene niyo iyo nyo nshaka kumenya ni iyo ngiye none yo ni isiguhitana yo ufite passport uri tayari gufata urugendo rutunguranye kuba ari private games zawe zikinwa buceche nibindi byinshi bigiye bihenze abakobwa ufite nimero zawe anyway urumva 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 abana kwita abakobwa urumva abakobwa ni abantu nyine n'itsinda nyine kamyite gutyo ryishize hamwe iravuga ati piterika duhindura ubuzima bw'abantu eh bihereye yo barabuhindura ubwabo barimo baranje baravuga ati yewe ku giti cyaje ko mbibona mbona atari bibi atari bidito kuberako dusa nk'abantu bashaka kuba basaza kandi tudafite imyaka ko tugomba kuba basaza batwuvuga iki ntabwo ari umuntu twaganira arimo kumbwira ngo urabona ngo nongo bisaba ko ufite no arimo no muco niki ariko normalement ntabwo byero bibonera muri iyo mbono imeze gutya ariko umuntu nimba guze indege nimba ari gutwika nkuko nkaho bakobwa babikoze bino vana nta kibazo cyaba kirimo ahubwo ikibazo kiri kubona bo batekereza muri mu buryo bumwe njyewe ndereka mvugire n'abantu bajye babitekereza mu buryo bundi butari bwiza reka mbivuge gutyo iri tsinda rikorikirira ni association se wenda teze imbere umwana w'umukobwa ni butike se ni depot bakore objective yabo ni iyi wambye ngo n'okoga bitwa gute uri buka kuntu bitwa n'okoga Kigali Boss Babes abantu rero iyi ni company ya Urban Boys se ni ibiki bingi abakobwa ahubwo tubashake abakobwa tubashake bakora iki se bafite products se baracuru bimeze gute ikibazo kirihe ndashaka kumenya iri tsinda rigamije iki rikora iki intego n'imigambi yayo ni iyi rigamije guhindura urubyiruko n'abakobwa gute rero bafite inyigisho se bafite igishoro babaha se ngo bacuruze ndashaka kumenya ukuntu ibintu biri kugenda abakobwa njye no mu buzima bwabo basanga bafite nayo amashop yose bakora wenda ibyo ama business yabo bashobora kuba bakora ku Rwanda sinzi rero bavuga abantu bumva ko ari uburaya bagiye muri kambi bivuge gutyo wenda basanga bafite ari he mpamvu ituma bavuga ko bashobora kuba ari uburaya utekereza ko ari he mpamvu ituma bavuga ko bishobora kuba ari uburaya erega buriya iyo uri mu bugira ishyari abakobwa bisi ntabwo bakora uburaya kugira ngo ibindi bagomba kuba uri myiza oya buriya iyo udafite amafaranga nyine ubaho ufite ijenyori byatari agenda karakwica nyine urabona aba bakobwa agiye erega buriya babiguye ntabwo wabyanga biriya si byo rata biterwa buriya ntabwo wagira oya biriya bintu ni ukuvuguruza imana yaravuze ngo tuzajya turya ibyo twagize gute nose biriya ntabwo wabiruhiye biraruhisha wowe urategeka ukagenda ukagaruka wowe umuntu utabagiye mu kazi nawe ngahumva na private jet ngaho ngo miliyoni 50 ngaho amamodoka usigenda kuko abantu koko bararushye ko ubuse bameze nk'umuntu uri gucuruza agataro nyabugogo ari gushaka ubuzima sha reka nkubyize ukuri kandi ko kazahubwo baza kagoye akahe nyine urumva umuntu imba ashobora kutravuriga akagenda hanze akagaruka yamara kugaruka nyine akerekana ibikorwa runaka we nashobora kuba afite n'imishinga yikoreye za Qatar tuvuge cyangwa za Dubai cyangwa hehe usanga ari nawe bashoye n'imari birashoboka
wenda ntazane ibikorwa byo mu Rwanda akabigumisha hari Kigali Boss Babes niya mudukurikirana aho muri hose turabasaba ngo nokuri mutubwire niba ari company umuntu yakwegera mu gatanga ubuzi niba ari company umuntu yakwegera mu gatezimere umwana w'umukobwa cyane cyane nyamuneka mudufashe natwe tumenye neza ukuntu ibintu biri kugenda ntawe bitabera nuko bitinda kuza tugiye kuri Kigali Boss Babes rero abantu banavuze ngo ibi bintu kuva bitarimo Shadibu ndetse na Kate ati nahagara ibyo Rino yavuze ati ngo Shadibu n'umukecuru ngo yivire muri deal nyine yagira ariko ntekereza wenda ko atari bwo buryo wenda mu buryo sinzi impamvu bavuga Kate na Shadibu ariko buri muntu afite ukuntu atwara ubuzima bwe petetre wenda bashobora kuba ari umurongo wabo budahuye n'ibya Shadibu cyangwa ibya Kate bakavuga bati reka twe twikorere ibimeze gutya na gutya birashoboka sukini Shadibu nanone Shadibu ni umwana mwiza abakobwa buri gihe umuntu mwese abagira se abakobwa bakurije amafaranga avahe kuki bundi kuki bavuga ngo kuki aba ngaba batarimo bari guhurira kuki abantu bakobwa nyine ndiye ndikukubwira abantu bafite ibikorwa nyine bikorera byabo bafite business zabo bakora wenda ku buryo badashobora kuba warabundi mushobora kuba joininga muri company zabo reka mbyite gutya so bakavuga ati erega abantu iyo baje baza bari hejuru cyane aba bakobwa bari ngiye ukundi kumva bagushaka nk'umushinga niba ari nka company kodesha nk'amamodoka akaba ari butakigali Boss Babes cyangwa se nk'abakira nk'abaseriveri Kigali Boss Babes ariko kuba bitwa gusa kuriya arabikuba gusa nta kindi kintu tubaziho byateje ihungabana ndetse byanateje abantu rujuru kubera se abakobwa bakora iki mu buzima busanzwe bimeze gute ubundi ari amafaranga ni menshi ariko private jet byuze wowe nayibonye n'amaso basi narirose gusa nyigendamo none bibaze ngo abangaba bashobora kuba barayitegera bakajya muri gahunda zabo anyways aha abantu badukurikiye batubwiye muri comments ko bari kubitekerezaho ariko ibintu ntabwo bisanzwe ibi bintu ntabwo bisanzwe ya twabonye nanone abakobwa bagiye batandukanye ku mbuga nkoranyambaga abantu dukunze kubona bitoroshye ku mbuga nkoranyambaga amafoto yabo acicikana nka Yolo the Queen n'abandi benshi bakunze kugaragaza ikimero cyabo ku mbuga nkoranyambaga ariko tujya kubona tubona ku munsi w'abayisilamu wa Eid al-Fitr ni ukuri bitwikiriye ahantu hose naho buri cyatinya Orfe enye buri cyatinya abakobwa bose dore bitwikiriye pe ku mpamvu tutazi kubera gusa yuko haje umunsi mukuru abasiramu barangiza igisibo bose byaranje bose bari twikiye erega nuko ngira ngo ari buriya si nzi cyane nago nzi dipiyazi mu bintu by'ama la region ariko mu binaje kubona nuko surtout kuri kote y'abayisilamu nuko bafite discipline bari discipline kuri icyo kintu uko byagenda kose bari discipline kuri icyo bisaba ko ati no munsi wahariwe imana mu bigifungo kingana gutya nimba ari kwezi ngira ngo ndakavuga ati wapi ngomba kwisakifia ngo bati ibintu ndabyemerewe ibisimbyemerewe so ku Rwanda rimwe kandi ukabona bamwe barabyubahiriza ya ngira ngo tukomeje inkuru ziri kuvugwa hirya no hino muri Kigali nanone havuzwe inkuru y'akababaro ivuga ko umuhanzi Bruce Melody igitangaza yabuze nyirakuru aho yari mu gihugu cya Tanzania ngira ngo amaze iminsi ari muri tour yari muri Tanzania akomeje kugaragaza amafoto ari muri Nigeria ndetse ni Bugande aho yari ari kumwe na Coach Gael ari kumwe nanone na BGC akaba ari official photographer we Coach Gael bundi na Bruce Melody byo basi ya tubaze tumwihanganisha itayi wacu ku byago yageza kubura nyirakuru nyogokuru we pardon turamwihanganishije n'umuryango n'inshuti n'abafana n'abakunzi b'umuziki nyarwanda pole kabisa ya ndanye kuba ati yuhu pole sana Bruce kabisa ngira ngo ni byo shobenda biri kuvugwa hano hanzanga ikindi nyikubyeze nzagaruka ni mungurira fanta uravuga fanta cyangwa fanta kabisa
Njye mvugate ku nkuru ya General Muhozi nawe biri kuvuga biranugwa nugwa ko ashobora kuba ari mu Rwanda aho yaje mu isabukuru y'amavuko. Ndibuka mwaka ushize yaje mu isabukuru y'amavuko akoresheje urubuga rwa Twitter atumira umunyarwanda kazi Mutesi Jolly. Sinzi niba yarabashije kugirayo ariko ubu ngubu nanone niba tubyira uko bimeze aho bari. Byakunze ahubwo ngira ngo nkuko wari wivuze ati birimo biravugwa ko yaba yaje mu Rwanda muri gahunda y'isabukuru y'amavuko. Ejo bundi ari igitaramo cyaba yatumiyemo Masamba, Kenny Soul, Bwiza babashije kujya kubana nawe hamwe na nange n'urukereza ibihame ariko harimo abahungu babinye mu bihame byose intore cyane zi bajya kubara n'abaganzi kandi yaba ibirori byiza cyane. So nimba na kuba aje mu Rwanda rero mu isabukuru ugiye kurikira Twitter ze General Muhozi yego Twitter ziwe kenshi kuri Twitter afite ibintu ashiraho ukibaza bamwe bakabyibazaho ariko ndabona hano umuntu wita super manager nawe yamushize kuri Twitter yerekana ko ari kumuha ikaze mu Rwanda. So hanyuma rero ngo igisekeje ni uko akunda gupostinga abana bino kuri Twitter ya Muhoza kenshi akunda kwerekana bakaba bati ngo ariko uyu muntu bimeze bite umusirikare ukomeye kuri uyu mugeneral kuri iyo ashobora gushyira bati aba bakobwa b'i Kigali operasiyo KGB kabisa. So ya afite isabukuru rero y'amavuko igomba kubera nangaha ngira ngo baguhe invitation yose bayihaye uriya mutipe uri kuri kamera nariyo buri aza ari ukuntu adutembereza alright. So ngira ngo wenda niyo makuru yari trendi cyane hanyuma ngira ngo aya niyo makuru twari dufite uyu munsi twavuga kuri Kigali Boss Babes tunavuga no kuri General Muhozi uri koherezwa mu gihugu cy'u Rwanda aho yaje mu isabukuru ye y'amavuko. Nanone kandi twihanganisha itahi wacu igitangaza Bruce Melody aho nawe bavuga ko yapfushije nyirakuru ariko iyi nkuru ikaba yamugezeho ubwo yari mu gihugu cya Tanzania aho amaze iminsi ari muri tour ari kumwe na Coach Gael ndetse na photographer we uri officiel BGC. Dore ngayo nguko rero nguko uko byifashe hano mu mujyi wa Kigali. Mukomeza kuba kuri Precision TV, mukomeza gukanda subscribe ndetse na like ndetse na share, mukomeza tukomeza kubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye, amakuru yo muri weekend, amakuru y'imyidagaduro, siporo ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ahasigaye rero mukomeze mudukurikire naho ubutaha.